Uyu munsi none ifunguro tugiye gutegura ni choux-fleurs zitetse mu isosi. Ngiye kubereka ukuntu wazitegura. Hano hari izo mfite namaze kuronga no gukata. Noneho ngiye kubigira vuba. Aha ngaha rero mfite amazi yamaze kubira, ndahita nshyiramo turmeric powder akayiko kamwe, hanyuma noneho mpite nshyiramo n'umunyu. Noneho nimara gushyiramo umunyu ndahita mfata na za choux-fleur, noneho mpite nzishyiramo hano, hanyuma rero ndazicanira nk'umunota umwe n'igice muri aya mazi yabize, hanyuma mpite nzikuramo. Nimara kuzikuramo ndaza kubereka ibindi bintu ndi buhite nkurikizaho. Choux-fleur nabanje ndazironga, ndangije ndanazikata. Ni byiza iyo uzikasemo ibice bitoya nk'uku nguku, ntukatemo ibice binini cyane. Hanyuma rero choux-fleur zacu nyuma ya minota ngiye kuzikura muri aya mazi, urabona ko zimeze nk'izahiye. Icyo ngiye gukora ngiye kuzikura muri aya mazi, hanyuma kandi aya mazi ntabwo ndi buyamene, ahubwo ndaza kuyabika ahantu, ndaza kuza n'ubundi gukomeza kuyakoresha. Ngiye gukomeza guteka, aya ni amavuta nshyize ku ipanu, hanyuma ndahita nongeramo tangawize na tungurusumu, nabanje kurapa, hanyuma nindangiza mbigaragure muri aya mavuta. Urabona ko umuriro uri gusa naho ari mwinshi cyane, no kubigaragura vuba. Noneho nkahita nsukamo n'ibitunguru, hanyuma ndakomeza mbigaragure. Ikindi bukurikizeho ngiye gupfundikira mpite ngabanya umuriro ndeke bino bitunguru bishye. Ibitunguru byacu nibimara gushya, noneho ndahita nkurikizaho gushyiramo uturungo tw'amafu. Ahangaha ngiye gushyiramo akayiko kamwe ka black pepper, akayiko gatoya ariko, hanyuma noneho mpite nshyiramo n'akandi kayiko kamwe ka k'urusenda rw'umutuku. Uru nguru ntabwo rukora cyane. Hanyuma mpite nshyiramo n'umunyu, noneho mbivange. Ahangaha ubaye wenda ugiye gutekera abantu batarya urusenda, ushobora gukuramo ano mafu y'urusenda akaba wayasimbuza utundi turungo tw'amafu ukunda gukoresha. Hanyuma izi ni inyanya nabanje gukata, ntabwo nigeze nzikuraho ibishishwa, noneho ngiye kubivanga. Hanyuma izi nyanya nazo icyo ndi kuzikorere ni ukuziteka, ni ukuzipfundikira nkaziteka ku muriro mukeya, nkazireka zikaza gushya. Ntabwo hano ndi bukoreshe umuriro mwinshi. Inyanya hano zahiye ni ukuzivanga gutya, noneho hanyuma narangiza nkahita nkurikizaho gushyiramo za choux-fleur, hanyuma nazo nkazigaraguramo nkazivanga. Hano rero iyo wazitogosheje wirinda kuzihisha cyane kugira ngo utaza kuzigaragura gutya zikajya zigenda zifonyoka, wirinda kuzihisha cyane. Hanyuma hano rero icyo tugiye gukora n'ubundi ni nk'aho biba byahiye, ngiye gusukamo ya mazi n'ubundi, ariko ahangaha ushyiramo duke, ntabwo uhita umariramo ya yandi yose, usukamo duke muri ya mazi uba washigaje, hanyuma ugapfundikira iminota mikeya ku muriro mukeya, ukarindira ko ibiryo byawe bishya. Hanyuma rero utu ni utubabi twa coriandre, ushobora wenda kudusimbuza utundi turungo tw'ibibabi waba ukunda ubaye udafite coriandre cyangwa se ubaye utazikunda. Ahangaha rero ibiryo byacu byahiye, igisigaye ni ukubyarura. Ngiyo rero nkunda ku iyo natetse zino choux-fleur nkunda kuzifatisha umuceri. Murabona rero ukuntu choux-fleur zacu zisa neza, zahiye neza kandi ziraryoha cyane. Ubaye utarazitegura uzagerageze buno buryo, uzaryoherwa cyane. Ndizera ko mwakurikiye kandi mwabikunze. Mwibuke gusangiza ino video abandi bantu muzi yagirira akamaro.